Nongeye kubasuhuza cyane aho muherereye hirya no hino, mbanje kubashimira cyane mwe mudukurikira kenshi, ntago mujya mudusiga, nuko mbanje kugushimira wakoze subscribe na utarayikora nkwibutsa kwa yakora. Iyi ni Shiro TV rero nkuko bisanzwe ni Jackie Flower. Uyu munsi wa none rero mfite umutumirwa, mumenyereye ko kenshi tuba turi kumwe n'abahanzi batandukanye, twababwiye ko tuzajya tubasurira abantu batandukanye kenshi. Uyu munsi wa none hari umubyeyi nabashije guhura nawe, afite ikibazo gikomeye, afite arababaye umutima wararemerewe, hari icyo wakora nanjye hari icyo nakora, tukabasha kuba twamufasha. Hari byinshi agiye kubaganirira, agiye kubabwira ku kibazo cy'uburwayi bw'umwana we afite. Reka ntangire mwakira, atangira basuhuza, tuguhaye ikaze cyane muri studio zacu. Urakoze Jackie. Nitwa Mukamutana Patience. Nkaba naje kubasaba ubuvugizi bw'umwana wanjye umaze imyaka itanu arwaye impyiko. Uburwayi bwe bwadusize iheruheru muri iyo myaka yose, ndumva ntacyo tutakoze, aho bigeze ubu ngubu akaba arembye bikabije. Pasi, turagushimiye cyane ko wabashije kugera kuri Shiro TV. Mbere ya byose reka tubanze dutangire dusenga twiragiza Imana, Imana bari dushoboza muri kino kiganiro kanawe guha imbaraga. Tuba Imana dusenge. Uteka Mana twongeye kugushima, turaguhaye ikaze, turaguhaye icyubahiro, tugushimiye data kubwiye umunsi wemeye ko data uyu mubyeyi yaza ahangaha. Mwami arababaye, araremera umutima wiwe data, nta magambo afite yo kubasha kuvuga, ariko ni wenyine kumuha imbaraga. Kandi nk'uko wamuhaye uriya mwana amezi icyenda mu nda yiwe, ukabasha kumumuha nk'imfura yiwe, turazi ko data hari icyo ugiye gukora ukoreye mu bantu bawe. Turazi ko data abakunzi ba Shiro TV ndetse n'abandi bose bazabona ikiganiro, ni ukuri Uwiteka ndagusaba kugira ngo data ubahe umutima wo kugira ikintu data bakora kuri uyu mubyeyi, ndetse uriya mwana data azongeye guhura n'umubyeyi we ari amahoro. Ngaho Uwiteka tuguhaye ikaze, abana natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Pasi, ntago nakubaza ngo umeze neza, ndazi ko ntago umeze neza, ariko urashima Imana. Zamura gato mikro ubashe kuvuga cyane, urashima Imana. Yego, ndashima Imana. Umwana watubwiye ko afite uburwayi amaze imyaka itanu. Ese umwana Pasi yaba yaratangiye kurwara ryari? Ese ufite abana bangahe? N'umwana wa kangahe mu bana bawe? Ni imfura yanjye, mfite abana babiri. Afite imyaka irindwi, undi afite imyaka itatu. Amaze igihe kinini arwaye, yatangiye kurwara 2017. Yatangiye kurwara 2017, ese yafashwe ate, yarwaye ate, bigitangiye byatangiye bite? Yafashwe abyimba, abyimba igice cye hepfo, tukajya tumujyana kwa muganga bakamubyimbura, bigeze aho batwohereza Ikibagabaga. Tugezeyo akomeza kubyimba, bamusangamo malariya, noneho barayimuvura irakira, akomeza kubyimba, batwohereza Ikanombe. Ageze Ikanombe baramuvura, nabo basangamo malariya, baratubwira atari ko iyi malariya ishobora kuba ari yo yateye umwana izi mpyiko. Baje gusanga ari impyiko. Yego, baje gusanga ari impyiko, kuko impyiko nizo zibyimbisha. Ubwo kwa muganga bagerageza kuba bari kutubyimburira, ariko impyiko baje gusanga nyine ntacyo bazikoraho, ari ukuzazikuramo bakamuhindurira. Wenda ukiri aho ngaho, umwana ni umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu? Umuhungu. Watubwiye n'amazina yiwe n'abantu badukurikiye bakabasha kumenya umwana ari uwuhe? Yitwa Dusingizimana Cyuzuzo Samuel. Dusingizimana Cyuzuzo Samuel. Yego. Ni umwana w'umuhungu, yatangiye nyine arwaye malariya nk'uko ubivuze. Ese bababwira ko nyuma baramupimye ko basanga ni malariya arwaye? Nyuma baje kubona impyiko se baremuvuye biranga? Nyuma yaho nibwo baje gusanga ari impyiko. Ese ntago warababwiye ikintu cyaba cyateye izo mpyiko? Malariya ni ishobora kuba yatera izo mpyiko? Ubundi Kanombe niyo yabidusobanuye neza, batubwiye yuko impyiko ziterwa na malariya cyangwa umuriro mwinshi, kandi ibyo bintu byose yarabigize. Icyo gihe mugeze Kanombe rero bamaze gusanga ari ikibazo cy'impyiko, ho babafashije iki, bababwiye gute?
bagerageje kumuvura baduhereza amarandevu kuko I Kanombe niho twe twamaze igihe kinini badukorera amakontrole tujyayo bakajya batubwira ngo biri kuza ubwo hari igihe twasubiye noneho ati byasubiye inyuma impyiko zarangiritse yego yabaje gusanga impyiko zarangiritse icyo gihe Kanombe yego barangije oya I Kanombe batubwiraga ko ari imwe bigeze aho ngaho batubwira ko byasubiye inyuma bahita tweza Faisal mugeze Faisal tugeze Faisal batubwira yuko ni birebire yuko za nta bushobozi bafite bwo kuzi bwo kuba bamuhindurira batubwira ko tuzajya duhurira sehashka kugira ngo bakomeze bagerageze kujya bamubyimbura tugiye byari kibikira impyiko imwe cyangwa byaje kwataka n'indi zageze igihe zose zirafatwa yandi imwe yanduza iyindi yego niko wa Faisal yatubwiye ati n'indi nayo yarafashwe ikintu tuzajya tumukorera ni ukumubyimbura gusa nagira Imana akabona abamufasha azahabwa indi akaba ari byo bintu byari byanzanye hano kugira ngo kugeza uyu munsi umwana ari hehe ubu ntago turi kumwe nawe arahagana hehe wabwiye abantu badukurikiye bakamenya aho umwana aherere pasi ihangane sibyo ihangane kandi humura Imana hari ikizakora sibyo ihangane ugire ikintu ubwira abantu badukurikiye kandi izera ko hari ikintu bagufasha sibyo kugeza ubu umwana ari muri Suwe tentative kereka Imana nizahaba twebwe nk'abantu ntacyo twabasha kwikorera kugira ngo abashe kuba yabona uwamuhereza impyiko nako umuhereza impyiko si yabuze ahubwo ubushobozi nibwo bwabuze umwana kugira umwanya ari muri Suez Intensive hano se yashika umuntu umuha impyiko yarabonetse kugera uyu munsi yego rero hari icyo bisaba abaganga ese bababwira ko kuba umwana abashe kugira amahirwe akabona umuntu umuha impyiko ese umwana hari amahirwe yo kubaho noneho yaba yagize abashe kubona umuntu umuha impyiko kugeza ubu ngubu ikibazo si uwamuha impyiko ahubwo ikibazo ni amafaranga kugira ngo ave muri Suwe arimo bisaba miliyoni 10 kugira ngo abashe kuba yamererwa neza ntago yajya guhabwa impyiko adafite nyine ubuzima bagomba kuzamujyana ari uko ameze neza ubwo muganga yatubwiye ko hakenewe miliyoni 10 kugira ngo abe yabasha kuva aho ari kuva aho ari muri Suwe ubu ngubu ese muri Suwe ari pasi niki umwana bamufasha kuri uyu munsi hari ubufasha bamuha aho ari muri Suwe cyangwa bimeze gute ubu bari kumudiyariza bamwogereza impyiko gusa nicyo kintu barimo bamukorera ariko muganga yatubwiye yuko agomba no kuzajya Faisal nyine bakamukorera diyarize y'amaraso aho hose byose bisaba amafaranga mwishura uko bamukoreye niko fakture ibara rero kuri uyu munsi wa none rero ahuje kugira ikintu ubwira abanyarwanda abantu bakunzi ba Shiro TV ndetse n'abandi bose aho baherereye hirya no hino ni ubuhe bufasha nk'uko uvuze ko akeneye miliyoni 10 aho kugira ave muri Suez Intensive noneho habonetse umuntu umuha impyiko ese ibyo byose bababwiye ko ibyo byakorerwa mu Rwanda cyangwa ni ukuva mu Rwanda mukajya mu bindi bihugu ubundi kugira ngo abe yamera neza yanahawe n'impyiko batubwiye ko bigomba miliyoni 50 kandi nta bushobozi dufite noneho muri izo miliyoni 50 hari miliyoni 10 zo kuba yamera neza kuva muri izo Suwe hakabaho nya miliyoni 10 ngo zo zijyanye n'uzamuha impyiko ari kwipimisha n'ibisabwa byose hakabaho nya miliyoni 30 zo kujya mu Buhinde kujya kuzihinduranya okay ubu byose birasaba miliyoni 50 yego okay nicyo rero wifuza ko abanyarwanda babafasha kandi birumvikana uwo mugira neza wabashe gutanga kuba yatanga impyiko ziwe
nawe nukuri twamusabira umugisha ku mana abanyarwanda rero nicyo ndibaza waje kubasaba kandi ufuza ko bagira icyo babafasha nubuhe niihe numero de telefone urumva abantu bakifuza kugufasha watanga numero de telefone ushaka kubonaho bakaba bagufasha muri ubwo buryo hari uburyo bwinshi ushaka gufasha mu muntu nshuti dukurikiye gutanga amafaranga amasengesho ndetse n'ibindi byose bifatika kuri umubyeyi nkuko yabivuze murana arananiwe amazi gihe muri se yashika ibyo bari bafite byinshi mu rugo barabitanzwe n'umutware wiwe mbese aho bageze bageze bavuga ati turananiwe n'ukuri abantu b'Imana badufashe ndakwinginze wo dukurikiye aho uherereye hirya no hino ariko watanga n'igiceri cy'ijana hari cyo cyakora kikunganira cya mugenzi wawe tukabasha kuba twafasha uyu mubyeyi pasi ni kirero watanga ni mode telefone ukajya n'ikintu bwiye abantu bari badukurikiye natanga numero yanjye ni 0785 5 7 5 4 wayisubiramo 0785 5 7 5 4 Okay nta numero de compte se yo bashobora kuba bacishaho amafaranga ubufasha cyane kuri telefone gusa bibaye kuri telefone nibyo byaba byiza kuri telefone yego okay niki rero wabwiye abantu bari badukurikiye uyu mwanya tugana ku musozo baye mbashimiye ubwitange bwanyu Imana ibahe umugisha turagushimiye rero pasi kandi turakubwiye ngo komera kuko hari Imana yaguhaye Samweli umwana wawe hari icyo yanakora kugira ngo umwana wongere mubona ari muzima turabyizeye nawe urabyizeye ndabyizeye humura kandi Imana iri kumwe nawe ikintu cyose gifite itangiriro kiba gifite niherezo humura uyu munsi none nibwo hari iherezo giye kuba ku buzima bw'umwana wawe n'agahinda n'umubabaro nk'ababyeyi ndagushimiye cyane ndabashimiye cyane mwemwe mudukurikiye ariko mbanje n'ukuri kubasaba nanjye ndazi ko dukundana turi inshuti muradukurikira kenshi ntago mujya kure y'ibiganiro byacu uyu munsi none hari icyo wakora n'ukuri ndakwinginze mu bushobozi bwawe nanjye ubwanjye ndetse n'undi wese n'ukuri icyo twakora uyu mubyeyi twagikintu tumufasha kandi Imana ikaduhana umugisha ndakwinginze rero atanze nimero de telefone nanjye nabaha nimero de telefone undi wese waba yifuza kugira icyo atubwira hari undi wese wifuza kugira ubufasha runaka n'abakeneye cyangwa undi yifuza ko twatabariza nanjye nababwira nimero de telefone yanjye ni 0785 7 1 9 3 6 0785 7 1 9 3 6 ndagushimiye cyane ntago rero nasoza nkuko twatangiye dusenga reka dusoze tunasengera hamwe kandi nkushimira cyane wowe udahwema kubana natwe ndabakunda niko mpora mbabwira wibuke gukora subscribe like share ndetse na comments iki kiganiro ndakwinginze kora share aho bishoboka hose ko wakigeza uyu mubyeyi abone ubufasha kandi Imana ndazi ko wowe uri bubikore Imana yaduhana umugisha reka rero dusengere hamwe Uwiteka Mana twongeye kugushima habwe icyubahiro kubwo umwanya wabanye natwe ndagushima data kubwo wabashije gushoboza uyu mubyeyi ukamuha imbaraga mwamisi kubwe arababaye haraho bigera umwana w'umuntu akumvarana niwe ariko we nk'Imana twizera ko na nyuma ya zero ugikora hahandi tubona abana b'abantu bananiriwe wowe niho ujyuhera ugakora nk'Imana ngaho Uwiteka ndagushimye ukuriye cyose iki kiganiro mwamuha umugisha kandi nugiye gutwara mu butunzi bwiwe icyo ashoboye cyose akagitanga nuko inda kwinginza Uwiteka umukubire inshuro nyinshi zirenze idati zatanze ngaho uhabwa icyubahiro ndagushimye cyubone ishimwe n'ibikomeze bibi byawe turakubashyikanya guhora ku ngoma mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Amen.